bakunzi b'urubuga rwacu Rwanda on Heart, icyanga cy'imyandiko imigani tugikomereje kuri uyu mwandiko uvuga uti inzovu iba umutware w'inyamaswa z'ishyamba. Intare niyo yari umutware w'inyamaswa zose z'ishyamba, bukeye irapfa, igikuba kiracika, inyamaswa zose zigwa mu kantu, zirakorana, zijya inama yo kujya kuyagira umupfakazi no kwitoramo umutware. Inyamaswa zose zigezeyo, izirira zirarira, izishima zirishima, birangiye ziti umutware wacu arapfuye, none ntitwabaho nta mutegetsi, tutazavaho tubimpehe. Umupfakazi ati umugabo wanjye yabategekaga, none ni njye asize, ubwo sinshobora kubabera umutware. Inyamaswa zose zisubiriza icyarimwe ziti nta gutegekwa n'umugore. Intare y'ingore ibyumvise ityo iti ahasigaye ni ahanyu, nimwishakemo rero uzabategeka. Buri nyamaswa ivuga ibigwi byayo, ariko zimwe zitinya kuvuga. Bakame irahaguruka iti bagenzi banjye mu ntega amatwi, ngira ngo mwese ntawe unyobewe, n'utaranzi aramenyera, ntimundebe ngo ndi gatoya, ubugabo si ubutumbi. Musanzwe muzi ko mbarusha ubwenge, intwaro zanjye ndazihorana, ndamutse ntowe nkaba umutware nabategeka neza ntimuhungabane, na wa muntu mujya mutinya namubarinda ntagire icyo abatwara. Inyamaswa zose ziti vuga uvuye aho Bakame turakuzi, icyo turusha ni ukubeshya, ubundi bushobozi bwawe ni ubuhe? Ingagi irahashinga iti mwese munyitegereze, ngira ngo uko mubizi nta usa nanjye muri mwe, mbarusha ingendo, mbarusha imbaraga, mfite n'ikindi cy'akarenga, ngenza amaguru yonyine nka cya kiremwa bita umuntu. Inyamaswa zose ziti twari twemeye kugutora, ikibyishe ni uko usa n'umuntu, kandi umuntu ari umwanzi wacu. Inzovu irahaguruka irinanura, itera intambwe, ikora hirya ikora hino, iragaruka iti mwambonye, ngira ngo nta kindi nakongeraho, ubunini bwanjye murabureba, ingufu zanjye musanzwe muzizi, igituma ntababera umutware ni iki? Inyamaswa zose zikoma mu mashyi ziti umutware wacu ni uyu nguyu. Nuko inzovu itorwa ityo kuba umutware w'inyamaswa z'ishyamba. Sinjye wahera, hahera umugani. Uyu ni umwandiko wavuye mu gitabo cyitwa Ibiro Nteganyanyigisho z'amashuri abanza n'agamije gutsura amajyambere y'imyuga, ishami ry'Ikinyarwanda. Ni igitabo cyanditswe mu mwaka w'1980, kikaba ari igitabo cyari kigenewe abanyeshuri bo mu mwaka wa 8. Bakunzi bacu rero, mukomeze mudukurikire, mukanda subscribe, share, comment, like, ubundi mukomeze mwibonere icyanga cy'imyandiko imigani migufi n'imiremire mutasanga ahandi, aho ireme ry'uburezi ryari riganje. Mukomeze rero mwikurikirire ibi byanga by'imyandiko. Turabakunda. Ruzamenya gusoma mu Rwanda, ruzafata ikaramu Rwanda. Uburyo bw'ubwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe, igitabo cyo mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa 4, igitabo cyo mu mwaka wa 5 ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa 6. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso.
gukangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri Channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share.